Umusore yajyanye n'umukunzi w'iwabo kumwerekana. Igihe bari ku meza bafata amafunguro, se w'umuhungu yongorera umwana we ati: "Niko sha, uyu mukobwa uremera akaba atagira n'amenyo, wamukundiye iki koko?" Umusore aramubwira ati: "Papa, nushaka uvuge cyane nta nubwo anumva." Umujura yagiye mu rugo rurimo umusazi yiba televiziyo ariruka. Wa musazi amwirukankaho barirukanka cyane, amugezeho umujura ati: "Mbabarira we." Umusazi ati: "Akira telekomande wari uyibagiwe." Abasinzi batatu bari mu kabari bari kunywa inzoga. Nuko umwe muri ba basinzi atangira guteza akaduruvayo aho ngaho. Mu kugateza ahita yinjiramo umupolisi afata uwo musinzi atangira kumukubita. Mu gihe akimukubita, wa musinzi ahita ahindukirana uwo mupolisi aramubwira ati: "Ariko ubwo uzi umuntu uri gukubita?" Wa mupolisi atangira gutekereza ko wenda yaba ari umuntu urenze urwego rwe rurenze. Wa musinzi arongera ati: "Si wowe ndi kubaza, ubwo umuntu ukubise uramuzi?" Wa mupolisi ati: "Oya, ntabwo muzi rwose." Wa musinzi ati: "Ngaho ryama hasi vuba." Wa mupolisi aryama hasi n'ubwoba bwinshi. Umusinzi abwira bagenzi be ati: "Nimunshakire inkoni sha." Barayimuzanira maze ahondagura wa mupolisi cyane kurenza uko we yanamukubise. Maze arangije kumukubita aramubwira ati: "Ngaho haguruka." Wa mupolisi arahaguruka. Nuko wa musinzi aramubwira ati: "Mu buzima bwawe n'undi munsi ntuzongere gukinisha umufundi." Rati uyu muntu ibyo avuga si ukuri, ngabo nimumbwire namwe. Ugasanga uri kuvuga ngo umukobwa yagukuye, ntabwo yagukuye, ahubwo wewe ntabwo wamenye uburyo bwo kumusohokanamo n'urwego rwawe. Mufate umusohokane muri match, araza akubwira ngo umugurire umukinnyi. Ibyo ngibyo byanze, mufate umusohokane mera neza, ntabwo azakubwira ngo ngurire igiti. Hara ni mu ishyamba, umusohokane ku kirenge cya Ruganzu, ntabwo azakubwira ngo ngurire ikirenge cya Ruganzu. Ariko se ibintu ndi kwibaza, ubu nk'uyu muntu apfuye yaba azize iki koko? Dore icyatumye nirukanwa ku ishuri. Ubusanzwe nicaraga ku ruhande impande y'idirishya. Nahoraga ndeba hanze n'iyo mwarimu yabaga arimo ari kwigisha, cyane cyane iyo habaga harimo mwarimu w'imibare, kuko nta n'iyo numvaga na gato. Idirishya ryari impande y'igikoni, nabonaga neza ibihakorerwa byose, kuko nabaga mpareba neza. Umunsi umwe twari turi kwiga imibare, kandi diregiteri wacu niwe wari uri kuyitwigisha. Icyo gihe nabwo nari ndimo ndareba mu gikoni. Ngiye kubona, mbona umumama araje apfunduye mivero ubundi ashyizemo umunyu. Arangije arongera arapfundikiye aragenda. Nyuma y'iminota mikeya, undi mumama nawe yaraje apfunduye mivero agiye gushyiramo umunyu. Mpita mpera induru nti: "Mama boy we, mama teta yashyizemo umunyu kandi nabonye uhagije rwose." Ubwo nawe uranyine urumva icyakurikiyeho. Diregiteri yarambwiye ati: "Nta soni gutera induru mu ishuri, fata ibikapu byawe uhite utaha aka kanya, kandi sinzongere kukubona. Niba ushaka kuragira inka genda uziragirire iwanyu." Bamwe bati: "Nararenganye rwose," abandi bati: "Igihano nahawe kirakwiye." Ese wowe wumva igihano ubwo nahawe gikwiye? Nta kibazo ubwo uri bumbwire muri komenti. Gusa nyine hagati aho ngaho hagize umuntu ubona ahantu hari ikiyedeye ahandangira. Reka nibarize uyu mukobwa. Rata muko, nyuma yo kuva mu ishuri byagenze bite? Tujya gushaka akazi tukakabura, tugahita tugira gute, tugahitamo kwicuruza. Ushaka abasore nkatwe wisoneka. Noneho iyo bimeze gutyo rero, ubwo tumaze kwicuruza ubuzima bukanga, hari ingaruka zitugiraho. Turwara sida, tubyara abana bikanga, hakavamo no gupfa, urumva, no kurwana, urumva. Noneho hano Umumotari yiriwe akoranuka atananiwe, ageze mu rugo ahita ajya muri dushe. Hashize umwanya asohokamo yirukanka avuza induru, abaturanyi barahurura batabaye. Nuko baramubaza bati: "Bigenze bite ko wirukanka wambaye ubusa?" Nuko arabasubiza ati: "Iriya dushe irimo amagini rwose, ndi kwitera amazi ntagere mu mutwe." Barebye basanga aracyambaye kasike n'akanozantoki. Ariko se kankubaza akabazo, wagiye gusenga bakakubwira nk'ibyo bari kubwira uyu musore, wakomeza ugasenga cyangwa wahita witahira? Abazimu we, ukaririmba wambaye zeru. Umugabo yambwiye ati: "Dore ba bana uzira wambaye agasunga," bakita ngo iki papa? Agafungamusuzi. Kandi ubonye ukuntu wafataga mikoro, burya uba uririmba marayika arimo kuguha zeru zeru. Afite impano, araririmba, ariko yambaye agafunga ki musuzi. Yampaye inka! Ubusaba ababyeyi bo turabavugaho ikira? Isi irashaje koko. Ndashaka ko unshakira umwana byibuze ajya antera agashinge, ntahe numva umutima utuje, njye guhura n'agatushi kanjye mu nzu. Ngiye ko nikundira umuhungu muremure w'inzobe ufite size ntoya, we buriya wamuha izihe condition? Oh mon Dieu, nkunda umuhungu wirabura, muremure, afite mu nda hato, wa wundi nyine wankubita nkumva inkoni. Reka.